mwicare Imana ibahe umugisha ariko abarazwe ni sawa yemwe abarazwe yemwe abavuye Bukavu nibasigare hano abavuye Bukavu nibasigare hano Bwana sifiwe abarazwe nibagaruke turi bamwe mu barazwe nibagaruke bagaruke kandi akomeza aho twari turi niturangiza dutanga umwanya w'abandi Bwana sifiwe sana abantu bafite impungenge z'umwanya kandi ibyakozwe cyane sizuza agaciro kurusha ibyo twadukora Bwana sifiwe sana ibyo twadukora byose n'iby'agaciro kuko twabirihiye amatike twambutse imipaka myinshi kugira ngo tubangahe reka kaje atange haleluya nka sitanu turangiza dukomeze gutyo ko ndumva nta bintu byinshi ifite vuga kandi birahari twobivuga abantu bagira ukuntu bazayevaluwa gutya bazaba ba auto-evaluwa umuntu ariko atari byo baduhaye umwanya twovuga uko Yesu yodushoboza icyo ngicyo ntabwo tugomba kugitindaho cyane reka badutere haleluya niturangiza dusirimbe haleluya amen Yesu Imana icyubahiro haleluya amen twongere kandi haleluya cyane haleluya twongere haleluya cyane haleluya amen twongere haleluya yindi mwagira turangise cyane haleluya haleluya twongere haleluya haleluya amen kubera kuko wamushitse hari turangiye base rero amen amen taki basuta dutaramana mu kazi rimwe ari kutworohera nta mutima mubi ndeze imana cyubarero amen Tuvuge haleluya tonde gato. Kwakirane cyane haleluya. Amen. Abataranye nyuma haleluya. Amen. Imana ibaho umugisha. Amen. Tumwongere gusakuza. Nitumara namwe tumwongere gusimbana hano. Tugeze mu gitaramo cya saa 8 cyo guhudumiya. Duhudumiye bashizemo base. Nta bya kompanyi mantu tuwa kompanyi mwuka ratuwa kompanyi. Turange base nziza. Nitumara mureke gusakuza. Siko mwabagabo. Cyane haleluya. Cyane haleluya. Haleluya. Nubundi ko murasakuza cyane haleluya. Haleluya. Imana ibaheze umugisha ko mutuje. Amen. Karibu. Thank you.
Mwicare, mwicare. Mwicare, reka nsabe. Basengere ijambo ry'Imana. Mwicare rwose.